Murabizana byose mujye bava mu mwicare hano. Murumva? Ntabwo mwagendana. Worifata akira ujyana. Ujyane nabafashe. Ntabwo mujyane ibyo nabuze inyana maze kubura. Nakubereye. Umbere y'iki? Niweho bawudodeye. Wowe icara hano kuri moto. Icara hano. Icara kuri moto. Icara kuri polisi. Icara mbajyane kuri ribu shaje kubakurikira mwabisako. Muzamukiza imyenda mwicara. Atangiye dukora ubuzunguzayi n'amaguru none dutangiye no kubukora kuri moto. Abateze amatwi radiyo Mbamarirungu mbanje kubasuhuza. Abo tugeze mu mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mu buryo burambuye mugiye kugezwaho na Wikishe Biyatori. Amakuru tuyatangiriye muri Ethiopia. Muri Ethiopia rutse kubera impanuka y'icyogajuru cyari kimaze gufata ikirere cyarimo abantu batandatu gitwawe n'umunya-Israeli. Umunya-Israeli akari yicaranye n'umugore wabuzobereye mu bw'ubumenyi bw'ikirere. Gari ya moshi ebyiri zongana muri Zimbabwe mu mihanda, imwe yari ipakiye imizigo indi itwaye abagenzi. Amakuru tuyakomereze muri Nigeria. Muri Nigeria mu mwaka w'2002 habereye amarushanwa y'umukobwa mwiza. God have mercy upon us. Noneho uri kubona ko imyenda isa nkaho yabaye myinshi, urumva umwenda uzahano nawe ukuye unatarutse senyenge hafi enye nari nabonyemo imbere mu gipangu kuko shara kandi kenda byari byanikanye nagasizeyo. Wisubire tukatubanze ducuruza iyi ngiyi. Reba nk'uyu mwenda sha 400 ntago nyagura muri mwenda ntago 400 ntago yabura. Noneho tugiye kuzenguruka ino mihanda yose barimo abamotari abagenzi, urumva ahangaha mu gika tugenda nirimo noneho tugende turi kubifiringa noneho twabaye abakire baranguye sha twaranguye imyenda muragura ushaka kujya i Burayi muri Amerika ntukenera umwenda. Ndi kuyita God have mercy upon us. Umuntu nkaka ngako kambaye wibereye mu ndege Dubai. Ntabwo bari bakanogeje ni ukugenda tuvuga ko twaranguye Dubai man. Dubai imyenda ya Dubai naramburiye muri Amerika ngiye mu Bushinwa ni Dubai rwose abashaka imyenda. Iyo ndege ntabwo babura kutayigendamo yambara uyu mwenda mwiza. Abashaka amashati meza, t-shirt, amajipo turayafite. Abantu ba hano mwese mwaza mukagura imyenda tubatwaye ku giciro twagikubise hasi ni nk'umuneke. Uyu muneke buri umuneke urahenda. Umuneke harya uburanga ni urunyanya. Igiciro ni nk'urunyanya rwose. Igiciro ni urunyanya. Radiyo muteze amatwi ni radiyo Mbamarirungu yumvikanira ku misozi hirya no hino iraharengeye, ikayivugiraho umunyamakuru umwe rukumbi. Uwo munyamakuru akaba atagira inzika ku mutima cyangwa agira indwara yo kwibagirwa. Umunyamakuru yambaye nabi nta wamugana nabi kandi ari guca kuri limited shop. Ukwambike wamugana kwa Kanyamanza shop akakwambika rwose. Waza hano muri limited shop tukakwambika imyenda yose ukeneye. Mugabo kuri Gaseke video azi kubasaba kubonye ibintu bishimishije kuba Osama bin Laden ashenye ari amazu yo muri Amerika. Abanyamerika bashaka kubakura ubutegetsi bwa Saddam Hussein bamugire intwaro za kirimbuzi iz'ubumara n'iz'uburozi. Abanyamerika mu mwaka w'2003 nibwo bagabye ibitero muri Iraq ko ari perezida Saddam Hussein. Igisasu cya mbere Abanyamerika bagikurira muri Aziya uwari perezida wa Iraq Saddam Hussein, kindi gisasu cya kabiri nawe agiturira mu mariba atatu ya peteroli. Mbere yo gusoza aya makuru tubanze tubibutse umunyamakuru uri kubagezaho amakuru yitwa Uwitije Viatori, akaba atagira izika ku mutima cyangwa agera indwara yo kwibagirwa. Amakuru tuyasozereze aho zari muri komini Shiri. Reba hano handitse Magic, hano wagira uko ureba abaturage, ariko wabanza akigurira imyenda ra. Ahubwo hera kuri aka kajampa, hera kuri aka imyenda. Oya, ibintu bishyuhagiye ntabwo. Oya, n'ibikonja ndabifite. Urabona ko ngiye nkunda gufana imyenda isa nk'iyi ngiyi. Iragura amafaranga make cyane. Mumbwire mwihuse. Ni 500. 500, umwenda w'500 ndakaguhera 900. Ariko sha kareba kanda kaguhera. Uyu mwenda w'500 umeze gute? Uri kuvuga make. Iyi ni 10,000. Iyi ndakaguhera 700. 700 ako ngako. Sha uko babambwiye ariko wasanga karakonja, uze kudashaka ibintu bishyuye. Mwababwiye niko birisha. Katubanze tureba aka ngaka. Ariko naka kazaba kameze gose, ubundi tuvugane mbakubita inote. Inote ntakarebe rwose ni abanyamakuru tugomba kujya twagomba kugenda wambaye neza ahantu hose. Noneho imundebere no hasi uye mw'ingofero se bizafasha. Baba oya, hishurwa ruharagira gutyo nibwo byajya. Nimba bitajyanye n'uruhara ntabwo uyu mwenda ngiwe. Oya, birajyanye bitajyanye n'uruhara kandi ndafite ntabwo uyu mwenda ukiwucyakora. Reka gembereke iyi pataro n'iyi shate ndabagurira mweshe mutagirana amakere. Iyi mwese ngiye kubaha ngahe uyavuge. Ngiye kongorerana ndayijyanira ubuntu. Harya kanyama niba ubyibuka neza kira gipantaro nihe twakibye? Hara ibuka ku gipangu cyo kwa Kayijuga. Hamwe natarutse senyenge zikankatira imyenda ngaho ngaho naho wahame naho ngaho. None se uraduhanga ura myenda yose none ura w'umukara we wibuka twabyamwe harari n'ibibwa bimuka twanza kubishira inyama iyo zindya. Reka duhe 10,000. 10,000 yose. Reka tugende tubere. Ubwo rero wayitegereje mperutse mugiye kubumbwira ibiciro ariko mwagiye muranatinda gutindana n'ubwo biba ari nini. Iyi yose rero nangahe rero uyibona ko ari imyeru n'imikara n'ubururu, wajya uyijyana ahantu wanahinduranyije ntagire umuntu umenya ko ari none nangahe mba waje uhagararana na ba Rugaju, wajya uhagararana n'abanyamakuru bakomeye barutamu erijo. Mwebwe mwihutishe ayo mushaka. Nangaka ngaka wagashira mu yindi myenda ugiye kugura. Icyo kiraremera. Mubwire ibiciro. Uraduha 10,000. 10,000 byonyine uko babambwiye. Nta n'inoti ivuyeho y'ijana, nta n'igiceri cy'ijana kimwe. Umwenda ugura 28,000 mukamenya 10,000 yerita. Rega turi kugira ngo tukwambike uvuga amakuru yawe usa neza. Mwebwe muheruka no kwibesha ubundi hariyo muhetse kugurisha wa muturanyi duturanye witwa Karori. Oya twe ntabwo twizi ko bafunze kubera imyenda y'imijurano. Oya twe ntabwo yewe biranahindutse. Bye mumenye ko ndi n'umunyamakuru buri muntu afata. None se uraduhanga reka ngiye kukazibuka. Abaturage mwari mumaze iminsi mukurikiye iyi radiyo yitwa Ngwaje Mbavu. Uyu munsi ngiye kubaha amakuru mashyashya isaha ku isaha. Ni ukuvuga ngo kuri iyi saha maze guhura n'ibijura bitatu, ariko hafashwe bibiri byo bifite imyenda biri kugurisha amafaranga make make muri uyu mudugudu wa Rusagara. Ariko umuntu waba yabuze imyenda yiwe agomba kujya kuyifata aho nabasize barimo bayigurishiriza ni make make bari kuyigurisha kuko biragaragara ko ari imijurano. Amakuru rero twongere tuyarukire hirya no hino umuturanyi nawo wa Ntikizabivugara kiriya kizabivuga niba tubonye tuyiba. Ubu si cyamenye gute ko twayibye? Ibinyamakuru biba bifata amakuru twikomereza akazi. Ariko ntiducike integesha imyenda abashaka kwambara kujya mu Buruseli, mu Bubiligi, za Canada, za Japan, za USA. Ducuru akazi ntawe uzikari karesha ukatugire vuba uburyo umuntu yahagira n'ikindi kintu akora ko buranje majiye no gusonza sha. Cyane sisita sisiteri we wajamo turakwambika. Ariko si reka tujye mara mu gacucu azirebe. Nabwo arareba amafaranga akaba yanabasha kubona ibintu byiza. Tumaze gusonda sha. Ariko umunsi noneho nyaje na nyaje nyaje na nyaje. Akangaka ndakakwambika amabunaze atembere ugire ngo wani. Noneho wagereka aka gapira ibere rigahagarara. Ukagira ngo ni imishingirizo imwe bashingirira ibishingiro. Ngo sha ajyana umushingirizo. Pana ibi. Re. Dufite imyenda ishyuha mu gihe cy'izuba tukagira n'ikonja mu gihe cy'imvura. Neza neza ni mahwire. Wagira ngo niba akadodeye. Iyindi no mu bikapiri nariko marahari. Ifite ubwoba bw'iki. Imyenda irahari. Yezu reka turebe n'amapira. Mwereke iyo jampa. Akajampa kanditseho magic. Ubundi aka ni nawe bagakoreye. N'umupira ko usa nkaho ari uwanjye. Ko nawe ubuze. Oya ntago ari uwawe. None se imyenda iva mu ruganda zose. Oya ntago imyenda ntago muhambwira. Murahambwira ntago muhambwira. None se ugira mu ruganda bakora umupira umwe. Oya mu ruganda bakora imyenda myinshi. Muramereza n'indi myenda. Nko ku kigo cy'amashuri se ubona ko bose bambaye imyenda. Uri no kunjomba umunwa weho. Oya. Mumpereze n'indi myenda yabuze. Ndayishaka hano ndayishaka. Zana. Oya. Oya imyenda twarayiranguye. Mwayiranguriye hehe ko muri aba Dubai? Twe twagiye Dubai. Ubu ningi mwarayibye mwacitse neza. Twe ntabwo tujya twiba. Twararanguye. None murangurira jampa. Naho iyo jampa. Ino jampa niyo ino jampa niyo umugabo wanjye urukumva nayimeshe n'indi myenda muri kongorera. Muvuze ibiki? Imyenda yaje ari mushajwe ibiki? None si buretse nguye nakamenye. Ngende kukubwira ati ino jampa y'umugabo wanjye nayimeshe iri kumwe n'impunzi. Oya buretse uri mu biki ariko? Uri mu biki? Twararanguye. Ahubwo se inkweto byawe biri kumwe mwazishyize he? We n'ubundi nzabafata. Utadufashe wabiki? Ariko sha birakomeye. Nibyo mwigira. Nimbwa zisha amashara. Ntabwo byabaye byo nuko Imana. Mana menza byabaye. Akazi uyu munsi kabaye intunamabya. Oya wakintu. Reba batangiye kuduterereza n'imbwa. Nukuri wabona ntafunzwe. Oya ntago ufungwa, ntago ufungwa. None si imyenda turaramuka tugiye tutayigurishije yose. Oya wakintu batangiye kutufata ngo ni izawe. Wanze guhinga riba. Wanze guhinga riba. Subu koko mwana ahubwo kantangiye mbihi. Arige nahura n'umukiriya nyamukiriya. Rega buri busanga ari n'ubusazi. Ngo rataye nijyana tubere. Tekomereza akazi. Dukomeze. Ko nkubwire nituza guhura n'abagore tutabagurisha. Abagore bakunda kubimenya. Nibo bayifura bakanayanika. Ngo rata tugende. Ubusubu aboneza imyenda tuzaziyambarira koko. Niko hara ntago muragura. Akira. Tugende cyane kubona tuzamuke na ruguru. Tugenda tubareba. Ako kagapira ni keza. Niko agapira reka nanjye nakambara. Ariko oya atari umukiriya ukambona. Niko. Ariko sha uzi kuvugiriza ubundi. Oya nge ndabizi. Kera rega nararagiraga. Kera ntaye ninjira mwaka kazi. Ko gucuruza imyenda. Irataye ko tuzageraho. Amagorofa 17. Ubuse Imana ko kibi twazabikora tukazayi. Ako twanayuba. Ko twacuruza imyenda ubuse tumaje gucuruza ingaye kuva bwa. Ko nta nijana ubuse twazayubaka ko. Kandi twanayubaka. Twayubaka turi babiri nta n'umuntu n'umwe udufashije. Dusubira kwa gafaranga tukibayo nako tukarangura yindi myenda no. Bura tuzashiremo n'imyenda y'imbere. Ariko hamwe imyenda y'imbere bayitubagije tukayibura. Ira tuzayubaka nge nawe nta n'umuntu n'umwe uduhereza. Zikaye amagorofa nyabona muri Ibumbira twikatire tuzaje tubeshana abantu kutuyabona muri Zanzibar. Twagiye kurangura. Reka dukomeze urugendo mwa. Tuje muri moto. Imyenda iragurishwa. Myiza imyenda y'abagore y'imbe nako y'inyuma. Iyo ku ruhande ujye kuvuga inyuma gusa kandi no ku ruhande hose haba hakenewe. Tesha. Umeze ute? Iso. Ura cha neza neza wagira ne naragupimye. Neza rero. Urambwire cyane nkaho ari uwanjye. Ahubwo ufite weho ingeso mbi. Ingeso yo kubeshwa. Ntago turi gutangira. Ntazo wahabonye VUP sha. Nta VUP ihari. Kandi VUP nayo irahenda. Wagira ngo ni nawe. Manza wigere sha. Ni ku mafaranga make ya ca. Igiciro ni nk'icy'urusenda rwa. None siraguka. Oya manzu akosha ito. Ayizi urishura. Iyo yanjye yose yigure. Iyi wayijyana mu ndege wagira ibyo gwahindura. Kandi niko nagira ujagano mu misasha. Avido. Naho sha ufite angahe se nkako gashatu kajyane mwa. Karanwira se kamanze nkigerere. Ariko ufite ingeso yo kuberwa. Cyari abantu ugira twabagiriye mu Rwanda tukabapimishiriza muri amishop shatwe n'ubu tuba dukorera. Ubundi ushaka kwambara neza wagana kwa Kanyamanza shop. Kuko uyu mwenda nta kuntu wazawushira ku isoko. Se wangurishije ko ngako wamuya. Uwo se wawe. Wowe manza wishuru. Uyu munsi uri kubona badafite ikibazo. Muzi ko tuba twafashe urugendo rwacu tukajya kurangura Dubai. Umva nanjye mba nafashe urugendo nza gushaka imyenda inkweto yarahengamye tujyana hanze y'igihugu sha. Nose mwagiye mwambara nk'izi ngizi mukagenda hari ikibazo. None se kuri kwambara utaratubwira igiciro urishyura ngaho iyo mwenda. Ndebe ndagura ibitambereye se. Hebera. Ngira neza. Ni wowe bakadodeye sha. Ni weho. Zikariho ba uzajya ukajyana mu misa gutereta. Nibirigura nakura muvuga amafaranga ugenda. Iri kote karyo ryari. Oya kugira ugendere kimwe, vugira kimwe ugende. None haka kenda ubundi ni wowe bakadodeye bura kava mu ruganda. N'izina ryawe nuko bibagiye kurishiraho nakawe. Ahubwo tuvuga n'amafaranga n'ubundi ndagahaha. None se ubundi none nagarangurira. None se nge wareka kangura. Ni yande se ubundi noshaka. None se umukiriya sinje umuhagaritse se. None se niba ari wowe umuhagaritse ngewe ntabwo nkeneye amafaranga. Mugiye none se niba oya ntabwo muzi ibyo ndagura ibyari. Nanje ngurira. Ako uzajya byambagara. Nta panaro. Ipantaro yawe. Ngareba oya ipantaro buriya. Ipantaro nazayigushakira nayo. Nkaba ntwaye umupira gusa. Hari umupira gusa. Uratanga ngahe? Tanga ngahe? Ako turaburangura. Uyu mukiriya si ikicugunguru igihe twakubwira uratanga ngahe uratanga ngahe. Ufite igihe kibazo siko ndaba amafaranga yanjye. Widutinza rero. Uragerekaho nawe kudusakurisha. Ngo iki? Saa sita nizere kurandisha. Ndakurisha. None kari ku buryo ndi bukurishe. Oya urangurira. Nakoreye urangurira. Ndakugurira ariko ntabwo ndana. Ako nongeye kuhajya kubagurira se ni nangahe kayimera ubonye. Kuramiyo shaka. Kuramiyo. Gira vuba kuramiyo mwenda twigende. Ndabahe ndaba amafaranga. Uraduha amafaranga ngahe? 5. 1000 2. Ngo bingahe? None se kukimana mwiri kwivumbura amana. Oya nta. Ariko buri duhe nayo gusa mani tugende mani nta mwanya dufite. Rega nawe ufite ingeso yo kuberwa. Ntago ikibazo ari uko notera yishyura amana. Arya amabuye sha ayishyura vuba vuba. Umwenda wamenye urimo ivumbi kuko uri konjeje mu jisho. Kwishure. Oya ntago niye nambaye. Iyo wambaye. Twishure tugende. Kuri momo mufite kode. Oya uratwishyura kuri nimero. Bo Kanyama uyimumbwirira. Reka 0710. Oya iyo si yanjye. 078. 900 amazero 10. Umva se kuri kumbwira nimero zirenze se man. Harya ibaruwe kuri umva man ngeri mbaje kugura umupira mukawuma ishati nako. None mukaba muri kumbwira ibintu nimero natazi ndayijyanira ubu. Ndamubwire neza sha atayayote. Yimumbwirire 0710. Arya nyibutsa. Iyo nimero ibaho. 079. Yego. 18. 19. 20. Amazina ninde? Amazina harya nindera. Niko. Ye. Arya ngamazina ninde? Nashira hayabona ariyo yohereza. Ohereza kwayo. Ikibazo ni Imana risa se niko bitwa. Menza ariko cyase wabona ico cyambarurije menza ariko ciwe. Hakuri mugabo ndagagiye. Amafaranga yaje. Sawa kiriya. Urakoze urakomeza turangire n'abandi rwose urubona ko turi mu kazi rwose nta kibazo. Icyo pfa nuko nangariza neza. Kiriya cyana tugurishije iriya shati ntibagifata nta kizadutera ingano. N'igipangu twajyamo harimo n'imbwa. Ariko reka tuzamwihakana tuzakira. Tuzi isaro ubwo cyadufotoye. Ako kituzi cyakomereza akazi cya mayibobo. Uyu munsi tutangiye kuronka. Hari n'igurishije werega ntabwo wari wagurisha. Imyenda yanjye. Ako nanje hari igihe nagurishije. Bimeze neza ariko. Abahungu ntabwo bigeze bakujagajaga man, ndabona amabere agiteye neza ni nk'amavoka ni mama imana. Se baranjagajaga njye. Mbega ibisuko we data wasukiye he? Imyenda muragura gusaba none asimana mutemute turwaye hasuru none ampaye uretse turebesha aka ni amafaranga makeya cyane mbanza uretse mbanza tuzume ndebe buri ibintu bavuye mu iduka akaba kita kabayiti aka ni akabayiti shati keza kajyana mu misa noneho nibuba muri korali samanwe yanjye ufasha aho nkwereke amafaranga nkwereke shyiramo akaguru hano yasubuye harimo n'inkweto wewe shyiramo akaguru hano nawe gira urareba amazu niyo wanyishura we nyamara aka gapira ni keza kubona utaba wajanishije reba imyenda ndumva wagira ngo yarambawe. Oya iyi harya twaranguriye hesha Zanzibar. Kenyera tureba ariko kenyera kenyera kwameza ariko ndi kubona nta gahunda. Zaniye byose mu nduga. Iyi ni ijipo. Oya aka ni agapira bayita t-shirt. Baba we mawi gira kaho nako gapira kangaka uretse mwerekesha uje naho yegwe tata we baba we reba man yegwe tata we wagira twe twara reba we ariko gira isha baba we Buffalo Soldier Kanyamanza shop none sakwambika neza iyi myenda nanga amafaranga twavuga yose zawaniye. Ese wowe ko mubaza imyenda uretse yose bagiye kuyigura we kanze kanze mbishyura yakira arabi oya kazisha nagucika mwiruka oya garuka hano garuka ngo ntacyo hari ikintu panga nawe umwe muri kumwe turagufite turagusigaranye hamase kuba twari kumwe bivuze ko ziramye arya twazitangiye ibihumbi ziriya twe twazitangiye 150 nta waducika mivaro limited shop na telefone tugira turayifite sana turahamagara kuri polisi uraduha amafaranga tukure kugenda duhiza amafaranga iramenda amasenge urantaga ari umugabo wawe ako urasa umugabo kuki uvuga ngo ntabwo uzabasenge ntabwo ndashaka kira mwene rwabukamba ku mafaranga mbigisimba ako kuri kumurekura none se muramfata ngewe ura n'umugabo wanjye muko itonde ku mafaranga itonde zirogosha mbigisimba binare mumbabarire mudekure menye ko imyenda yawe yose bayitwaye sha umva none si ako wamwishuje ko kubera bari amafaranga gawe ngo mukurikira aho yagiye ura nta none sura nagara umugabo wawe nta mugabo ngira ngewe ngamun oya ngira murana umugabo wawe nta mugabo ngira ntabwo ndaje none si buriya dukora iki kanyamba mumukurikire nyine mugende mumurebe tubigize dute mana yanjye reba nakibishoro naye nashoye mumukurikire nyine mugende muyimwake iriya myenda twarayiguze byaranatubuye duhereza amafaranga nubwo nako twayiguze twayiranguye ntabwo twayibye ariko yaratuvunnye none mumukurikire mugende abahereza ibyanyu ngewe nta kintu mpangana niduhamagara abayobozi kuba biratubira none se nta n'ijana waduha oya nanjye ndi umukozi wari bwo nari njye mu kazi mama. ko ndagakuramo 10 na bingahe nabyo barabije ariko nizo ngaruka z'abapantaro kimwe abazungu bakunda kwambara ari white nta kibazo akoze ko tutaranguye. Mata kagapira rwose maji none wagitwarira moto mu birere utaha nakazi cye nzazi nako nzazi umupira si uwanjye umupira si uwanjye ntabwo ari uwawe umupira ni uwanjye oya none se ushaka uwanjye umupira ni uwanjye utanturaho moto ahubwo usa n'uwawe umupira reka nkwereke nawe usimura amafaranga nta mafaranga umupira ageze agira twayiranguye nta mafaranga arimo amafaranga inoti 5 mugenzi oya nta mafaranga arimo nayo mugenzi wanjye nayo ngeze mu rugo ngukuramo barawukora amafaranga arimo turebe oya kandebe nyine itonde kandebe mushaka kuma muri nibisambo mwebwe ahubwo hano ntabwo uri buncike ntabwo uri buncike kandebe ngo hari harimo icyaha igisambo ahubwo simufatanyije ntabwo muri gucuruza turafatanyije gucuruza ibyo byose kikaga murabyiba kamaze ndebe none si moto yawe ugiye kuyinuraho buretse mvemo akura itonde wowe igisambo uve mujya he wamureka tugakomeza business umucuruza pira umucuruza imyenda kandi bafatanya imyenda wanjye kabanze ndebe nimba amafaranga aha nta mafaranga yigeze agira mutwe imyenda twayiranguye uyu ni maji yari imyenda maji yajyanye n'amafaranga yanjye katurebe nta mafaranga yigeze ageramo ntayo ye mugabo ubwo gujane nje nigendere awujane uransigaje weho gujane nta kibazo oya ntabwo yajyana kandi mfashe ibisambo mfashe ibisambo byiba ngo umwe murawujyana zana hano gaceza mande y'amafaranga nasizemo nimba atari aha nta mafaranga yigeze ageramo nta aya ntabwo ariyo ntabwo muri buncika ubwo mfashe ibisambo va hano nawe vayo hano ndabajyana kuri polisi na nabahubwo none si ngaho ujana oya ariko mabwe mfashe ibisambo ngo munijyane umupira undi mwibira zose ibyo mwiye murabizana byose murabizana byose ngo mujye bava mu mwicare hano murumva ntabwo mwagendana worifata akira ujyana ujyane nabafashe ntabwo mujyane ibyo nabuze imyenda maze kubura nakubereye umbere y'iki niweho bawudode wowe icara hano kuri moto icara hano icara kuri moto icara kuri polisi icara mbajyane kuri ribu shaka bajye kubakurikira mwabisambo muzamukiza imyenda mwibyo icara wowe kutajyaho kurira aha wowe genda n'imbere utansika ndakwitwarira wowe na n'abahungu icara jyaho jyaho neza fata mugenzi wawe hano fata mugenzi wawe hano urire twerekuraho namufashe urere ndagukubita fata mugenzi wawe hano wowe uribeshya kure ndagukubita utanasimbuka mutu wowe mufate wowe kuri kidagera wowe wiba uzi ko utazajya hari umujuri wowe nabisabwe ugera agaciro mujye bava fata hano tugende fata hano batwaye kuri polisi fata uyu mugenzi wawe twatangiye dukora ubuzunguzayi n'amaguru none dutangiye no kubukora kuri moto Mbreze nyizane ntabwo ndagenda uribeshya ukagenda ndakwereka ndagufasha nzanye mwambike naje nagarutse myambare ambara kasike nyina wenda batwa nta kasike mwambaye turi kwambara kasike nayambaye mujye kurya biriya bigori shanga abandi bose kuri iki kirenge cyawe iryo feri zibahe fata mugenzi wawe niko nakubwiye uyu ni cyiza nubone ni cyo.